Ntabwo mbiha agaciro, simbyemera. Wanereye mu isambu se? Kabiri se ndi kumubona hariya ruguru, sinzi ibintu arimo. Ase ko ndeba ari Arimo- kwandika, ashaka kuba mudugudu. Sha, ntabwo mbizi man, ziko ari kuvanga za umuhanzi man. Ngabo umuhanzi. Yego man. Nta mbwa yibumbuyeho. Sha, Ibyo ntabwo nawe yabigeraho. Urashishereje. Wapi izo? Hari igihe byavamo man akaba umuhanzi. Izo nzozi ntabwo yazigeraho. Man, byabaho. Yazigeraho Man. ute se? Wapi. Ngo bimakanye, uzi imirongo afite man. Ariko mva man, sha, nyine nihaye nanjye nishyiremo intuzi byo kumushyira ku ruhande. Ibintu uvuze nibyo pe. Umuntu ntabwo yagarukiye mu wa gatandatu primaire, yagarukiye mu wa kabiri primaire ngo yaba umuhanzi ute? Ongera. Ntabwo. Ubwo ari ikintu niba urambwiye ngo ari kwandika iki kandi atazi kwandika? Ariko kwandika bwa bunyorogoto nyine, nawe uzi n'ibintu bya Nta fake. kundi nyine, guma ngo reka njye. Nyine atazi kwandika izina rye man. Nyine reka njye kumureba twivuganire. Nta nubwo azi kwandika izina rye. Nyine nta kundi, reka njye kumureba twivuganire. Nta kibazo man. Ufite umwanya wawe upfa ubusa kutazi kwandika, ubwo bwo uri mu biki? Tuvugishije ukuri, ibi ni Ariko njyewe nanga imbwa ziza hano muri runo rugo hakaza imisega. Njyewe niba nimwe muca abantu intege, niba njyewe nifite impano yo kuba nakikorera indirimbo, wowe ukaza uca intege, ubundi mwazajya mukora ibibareba sha. Tunanaka kurya uba wanzaniye ko twabwiriwe ruriya ruhungu ko ari urugo rutazi gukora, ngo ni urwo kuhagira nyina da. Uzajya kunca intege tuke? Niba uje kunca intege, numva uje kuntera akamungu kanikorere sha wenda. Nabuzwa n'iki kuguca intege? Wowe mbona nta nganzo ufite, nabuzwa n'iki? Inganzo ufite urutwa n'iy'ingurube yigendera ku muhanda. Ntabwo uzi kwandika, none se ubwo uri Mabere ya nyoko kanyoko nyoko wa nyoko inganzo n'ibiki? Mabere ya nyoko, wowe urimo uraza unuka ngo nta nganzo mfite, ngo nta mpano yo kuririmba. Wa muginga we, yewe urimo uraza ngenzi kuri mbawe mfite imirongo, manze ngukubitamo kamwe se wiyumvire. Ha, njyewe twagiye, njyewe ubu nakubitiramo kamwe ariko nisanga wowe uri Ukambwira numve, nanjye ndakwemeza nkubwira akanjye. Ningakubwira ugasanga ndagafite, ndagukana, ndagukona, ndagukana. Wapa. Ayo Urambabarira. mabere araza. Urambabarira nanjye nkubwira akanjye. Ngo amazi nkakubitiremo. Eh. Ha, nari maze kwandika ha indara ha zirakaye hip hop kamwe. Mutsinda ayo mabya ndayakonesha umukasi papa. Mba urambabarira ngo kambwire ngo numve. Twagiye ha ha iniga ha, mwese mujye mukuna amabya y'ihene muyazane twirire mucoma ha abareba ha akabenzi karasura ngibyo ha YouTube channel star. Aberege ha ha zibaho kanyuko ho imbwa, ndabizi muraharanya ba mwasha muri guharanya ha Riderman ako si kagutayemo. Jamaye ego, hip hop twagira ngo ni nk'izo ikivumburi kiri kwiga kuvuga. Si ubwo izo ni hip hop cyangwa wabuze icyo ukora? Eh. Ariko sha wowe kamubumbe makenze nkwereke ngo wowe ahantu ubwenge bwawe bwacuramiye wagira ngo ni bwa cya kidobo wagira bwimukiye muri cya kidobo cyo kwa Mukarubugo, uko uzi ikivumvuri kiravuga cyangwa se nyana y'imbwara. Unama hano nkwereke. Nuname se? Nuname ibiki? Kuna urukikano madafa. Man, nawe uramemukiye, ntabwo ari ngo ni meso waje. Nkubure kandi ngo ntabwo wagenda waberanye uko gato. Kwiruka wubaye iki? Sha, uriya muntu muvukana ni imbwa, agwana nk'uwariya amaveso yaba umuhanzi agakundwa nande? Yakundwa nande uko ubibona nawe? Nanjye ntabwo mbizi pe. Mabera. Sinumbaze. Mabera nyoko, muracyari aho ngaho? Cyonze nkwice. Se man, ko Ndakuvuna agahamba. Ndanganye ninyuze niyo kwa Man, reka nkubwire. Wagira ngo ngira ngo nsobanura kandi ndakumena ubu nonye ngira ngo umuntu ufite amagambo menshi. Reka nkubwire, reka. Umva se garafure. Ni wowe uri kuneza ziriya Grand ntabwo frère. zica intege. Amanyoko, grand frère, gisunduta. Ibintu nkoreye wowe. Siko na buriya Kabere rwa nawe. Iki papa? Uzi ugendesha ururimi. Papa, uno sinakoze iki? Bariya bana nakubise turiya tuntu bari kunca intege, nicyo cyatuma ngendesha ururimi. Ubu se nubwo wabikoze na dahari, ntabwo nahise mbimenya. Gashema yabimbwiye. None papa, mbabarira, ntabwo nzongera. Ntabwo nabyemera, ahubwo uzi itike ngiye kuguha, uragenda mu irimbi uzanire amagufa y'intozi.